Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ingufu amazi isuku n'isukura ewasa gikomeje ibikorwa byo kugeza amazi ku baturarwanda. Urwego rwo kureba ibyagezweho n'ingamba zihari twasuye uturere dutandukanye aritwo Rusizi, Rubavu na Nyagatare kugira ngo turebe ibyo bikorwa byo gutanga amazi meza aho bigeze. Akarere ka Rusizi ni kamwe muri utwo turere tugize u Rwanda. Kakaba na kamwe muri turindwi tugize intara y'Iburengerazuba, kagizwe n'imirenge 18, utugari 94 n'imidugudu 596. Abaturage batuye mu karere ka Rusizi bakaba bahabwa amazi n'ikigo gishinzwe ingufu amazi isuku n'isukura ewasa. Ayo mazi aturuka mu masoko atandukanye agatunganyirizwa muri laboratwari yo mu ruganda rwa Cyunyu rufite ubushobozi bwo kwakira amazi angana na metero kibe 1200 kugira ngo atunganywe maze ahabwe ubuziranenge buhagije mbere y'uko yoherezwa mu bigega 5 biri mu karere ka Rusizi. Kimwe muri ibyo bigega kikaba kiri mu murenge wa Murangi gifite ubushobozi bwo kwakira metero kibe 400. Dufite ibigega 3 n'ibindi bibiri biri mu nkengero z'umujyi, kimwe muvuye no kugisura abantu bita Imurangi aricyo kigeramo amazi avuye mu mujyi, na ya soko ya Rondo namwe nibijya kugira ngo amazi akwire mu mujyi wose kuko kiri ahantu hirengeye hari mu murenge wa Gihundwe, hari n'ahantu kuri prizo n'ahandi mu nkengero z'umujyi ari ibindi bibiri kwa 5 ku buryo abaturage mu mujyi babona amazi no mu nkengero akabageraho. Muri Rusizi harimo imirenge 18, umurenge wa Nkungu wonyine n'udafite amazi, ariko ewasa hari inyigo iri gukora kugira ngo uwo murenge nawe ugeremo amazi kuko indi yose irimo amazi. Mu rwego rwo gukomeza gutanga amazi meza i Rusizi cyane cyane mu duce tumwe na tumwe twagiraga ibibazo bikomeye by'amazi, ewasa yatangije umushinga wo kubaka umuyoboro w'amazi ureshya n'ibirometero 74 n'ibice 2, amavomero 56 yubatswe mu rwego rwo guha abaturage basaga 69,000 bo mu mirenge ya Nkungu, Nyakarenzo, Gashonga, Rwimbogo na Nzahaha amazi meza, cyane ko bari bamaze kugira ikibazo gikomeye cyo kubura amazi. Uyu murenge muri rusange ugizwe n'utugari 8 ndetse n'imidugudu 40 ku bufatanye n'umushinga wa ewasa. Muri iki gihe ntabwo duhagaze nabi cyane ku birebana n'amazi kubera ko twagize amahirwe mu mpera z'ukwezi kwa 7 hatahwa umuyoboro wanyuze mu tugari 5 muri utwo 8. Kaba ari umuyoboro muremure unyura mu mirenge hafi 5 n'uyu wa Gashonga urimo, bikaba bigaragara rero ko byaje bigabanya ikibazo cy'amazi meza by'umwihariko cyari kiri muri uyu murenge cyari kimaze igihe kinini aho wasangaga abaturage bakoresha amazi y'amasoko, ariko kuri ubu ngubu bakabakoresha ayo mazi ya robine nk'uko twayabonye ku bufatanye bwa ewasa na Leta y'u Rwanda. Mu mudugudu wa Kibonge uri muri uwo murenge wa Gashonga abaturage bahuraga n'ibibazo bikomeye kubera kutagira amazi meza, harimo kugenda ingendo ndende bashakisha amazi kenshi ntibayabone bigatuma n'isuku itagerwaho. Turashimira cyane umushinga wateguye kutuzanira amazi kuko aha amazi amariye kugera hano mu by'ukuri ubuzima bw'abaturage bakabakamagara 547 ubona byarahindutse. Kubera ko hari igihe bajyaga guhinga kure kubera aho bagiye baturuka bakaza bwije bigakubita n'uko amazi ari kure, njye nk'umukuru w'umudugudu nabasura kenshi mu gitondo ngasanga batakarabye myenda idafuze kubera ko amazi yaturukaga kure, ariko aho amazi amariye kutugeraho ubu rwose imyenda irafurwa barakaraba umunsi ku munsi ubona ubuzima bwarahindutse. Abaturage bo mu mudugudu wa Gatovu mu murenge wa Nzahaha nabo batangaje ko basubijwe kuko amazi bagezeho kandi ko bagabanyirijwe umuruho. Ubu ngubu ikibazo cy'amazi ubona kibazo dufite bitewe nuko amazi bayatugezeho kandi meza kandi na menshi, kuko mbere twari dufite ikibazo cyo kubura amazi twavamaga
aho bita mu kabingo n'abandi twamuvuga ngo mahombe harenze kilometero kirenga kire noneho ubu ngo twarasubijwe kuko amazi twegereye turavoma hafi cyane numva twarishimye cyane bitewe nuko murabona ko amazi nta misozi tukigenda asigaye ari hafi imihanda hafi ya hose kuko urabona aha ngaha hari agasantre niho ari no hiryiriya mudugudu wa Rukoro arahari no hirya mu mudugudu wa Shariyo arahari n'ahandi hose hegereye imihanda nta kibazo nta namwe hazamuka ku buryo nta ari umwana ari n'umuntu mukuru ntabasha kuba yaruha ayazana. Akarere ka Nyagatare ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburasirazuba, igabanywemo imirenge 14, utugari 166 n'imidugudu 663. Yose igahabwa amazi n'inganda za Ewasa enye ziri muri iyo mirenge. Muri aka karere ka Nyagatare ubundi amazi ntabwo yari mu maboko ya Ewasa dutangira. Hanyuma uko nyuma ya yari fomu ya 2006 nibwo imiyoboro imwe cyane cyane iyatangaga amazi hano muri Nyagatare nibwo yagiye mu maboko ya Ewasa. Noneho indi miyoboro yayoborwaga n'icyahoze cyo bita reje. So uko dukomeza rero uko ubuyobozi bwakomezaga bugenda abantu bagenda batura biyongera, ubushobozi bwa yamareje butangira kuba buke. So ni naho rero havuye impamvu ya Ewasa kugenda noneho itwara ya miyoboro kuko niyo yonyine ifite ubwo bushobozi bwo gutanga amazi hano mu karere ka Nyagatare va no mu karere kose muri rusange. Muri Nyagatare mu mujyi nyirango abantu benshi bakoreshaga amazi y'umuvumba. Nyuma rero aho Ewasa itangiriye kugenda ariyo itwara iyo miyoboro nibwo hano mu mujyi twatangiye kubona amazi ahagije kuko ubundi nta bushobozi bwari buhari bwo gutanga ayo mazi. So ariko hari intego dufite ku bufatanye na Ewasa ko uyu mwaka uzajya kurangira nibura turi hejuru ya 70. Nyirango urumva igikorwa reba ariko mu mwaka umwe ubu turi kuri 46, reba ya increment ya 24. So, urumva aho tugeze. So ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga hari n'icyizere rero cyo dufite ndetse ni na gahunda ihari. Hari imiyoboro yindi bari batarafata, ubu hari amasezerano tugenda dukorana nabo kugira ngo iriya miyoboro barimo kuyikora kugira ngo idufashe no muri iyo mirenge nkubwiye Karangazi, Rwemiyaga, Matimba, Musheri na Rwempashe igice kimwe ko nabo bazaba bakemuye icyo kibazo cy'amazi. Hari uruganda rwa Cyondo rufite ubushobozi bwa metrikibe 2000, urwa Gihengeri rufite ubushobozi bwa metrikibe 3000, urwa Nyabwishongwezi rufite ubushobozi bwa metrikibe 250, ndetse n'uruganda rwa Tovu rufite ubushobozi bwa metrikibe 700 ruri mu murenge wa Kiyombe. Amazi Ewasa y'abaturage atunganyirizwa mu ruganda rwa Tovu avanwa muri metero 1200. Uru ruganda ruheruka gusanwa, ruravugururwa ndetse rwongerwa ubushobozi kuko mbere rwari rufite ubushobozi bwo kwakira metero kibe 400 gusa, kandi Ewasa ikaba inateganya gukomeza kurwongerera ubushobozi. Ubundi akarere ka Nyagatare kagizwe n'imirenge 14. Imirenge 14 ya Nyagatare yose tumaze kugera mu mirenge 13. Murenge tutarageramo ni umurenge wa Musheri. Ni umurenge Musheri uherereye ku mupaka w'Ubugande hafi na duwane ya Kagitumba. Indi mirenge twinjiyemo vuba ahangaha nta cyumweru gishize ari nabyo yatumye dutunganya uru ruganda ni mirenge 2. Ni umurenge wa Karama n'umurenge wa Tabagwe. Iyo mirenge nayo yari ifite ikibazo gikomeye cy'amazi, ikibazo gikomeye cyane cy'amazi. Ariko mu mikorere yacu dukorana cyane n'ubuyobozi bw'akarere. Twagiranye amasezerano n'akarere ko katwemerera tugacunga uru ruganda rwa Tovu, tubemerera ko tuzasana imiyoboro yari isanzwemo tugasana n'uruganda. Ubu rero uko mubona uruganda turangije kurusana, tumaze kongera kurusubiza ubushobozi bwarwo ndetse twanarengejeho kuko mu bushobozi bwarwo yari metro kibe 400, ariko turasa naho twarukubye inshuro 2. Izo 400 nazo ntirwari rukibasha kuzitanga kuko rwagezaga hafi muri metro kibe 100 kubera ko nonekara rudatunganywa rudakorerwa maintenance. Uburo tumaze kurutunganya
rufite ubushobozi bwo gutanga metro cube 700 ku munsi ariko turateganya no kuzongera kuko aho tuvana amazi iyo urebye usanga amazi ashobora kugeza kuri metro cube 1200 ku munsi imirimira cyakomeza ariko aho tugeze harashimishije kuko aho imiyoboro yose yageraga aho uruganda rwateganyaga kugeza amazi ubu hose amazi arahagera Ibosa ntako itazagira kugira ngo ugeze amazi meza ku baturage cyane cyane ku kigondera buzima cyatabagwe gifite abarwayi benshi kuko ari ahantu hihutirwa kandi hanakenewe kugijirwa isuku turateganya ko aya mazi tuzayakwirakwiza hirya no hino kuko kugeza ubu ngubu aho agera ubu nayo dufite ni menshi ni ukuvuga ngo kuba twarongereye ubushobozi bw'uruganda amazi akaba yarabaye menshi biradusaba ko twongera n'ubushobozi bwa rezo cyangwa se network imiyoboro nayo tuzayagura ahibanze duteganya tubona hanihutirwa ni ku kigo nderabuzima cyatabagwe cyo kigo nderabuzima cyatabagwe ni kigo cyiza gifite isuku gifite abarwayi benshi kiri muri centre ubona ituwe isobanutse imeze neza aho hantu harihutirwa ugeranije aho imiyoboro iri naho icyo kigo kiri twarahapimye hari uburebure bwa kilometre 6 na metero 200 tuzaganira n'ubuyobozi bukuru bwacu buzabidufashamo kugira ngo icyo kigo nacyo kibashe guhabwa amazi kuko twumva ari inshingano zacu mu kagari ka Shonga imyaka ine yarishize amazi atagera abahatuye bahura n'ibibazo byinshi kubera kuvoma kure bakanavuma amazi adafite isuku Iwase wubatse umuyoboro w'amazi mu minsi ishize ndetse nabaha icyumweru cyo kuvomera ku buntu batishyura bari ibishanga biri hano hepfo ngaha mu gatindo cyangwa se n'andi mariba y'amazi inka zinyweraho niyo twakoreshaga urabona nk'umu wabuze nk'ikiri umuntu akaba ngo ndakiguha akakiguha urumva kugira ibyishimo byinshi n'ubirobine turaza kuyimura tuyishyira hano tunayubakire tuyubakire turimo kubibahugura cyane kubibabwira Mubango uzajya afatwe yangiza amazi rugazajya bihanirwa kuko tubabonye tuyakeneye. Mu kwezi kwa karindwi, Ewasa yagejeje amazi ku ikusanyirizo ry'amata rya Kirebe rigemurira amata akarere ka Nyagatare n'ahandi henshi, aho naho hari hashize igihe kitari gito batagira amazi. Kutagira amazi byaberaga ikibazo abakorera muri iryo kusanyirizo ry'amata cyane cyane mu bijyanye n'isuku y'amata ariko ubwo amazi yaje nta kibazo bazongera guhura nacyo ibibazo byinshi twahuraga nabyo bimwe na rimwe twasohoraga amafaranga yo kugura amazi kuko twari dukeneye amazi meza kugira ngo dukoreshe muri ibi byuma bibika amata cyangwa biyakonjesha cyangwa se no kujya kuyabona kure bikaturushya nyine mu buryo bwa transport amazi atugereho twarishimye ko twari tubonye amazi meza kandi tujya n'amata yacu agira ubuziranenge kubera ko nyine twabaga dukoresha amazi meza n'aborozi bacu bakoresha amazi meza ko bayabonera hafi iryo kusanyirizo ry'amata rikaba ku munsi rikora amalitiro y'amata 3,900 akarere ka Rubavu kari mu burengerazuba Ewasa ikaba yaratangije umushinga wo gufata amazi yo mu mugezi wa Pfunda kugira ngo ibibazo abaturage bahuraga nabyo mu bihe by'imvura iyo umugezi wa Sebe yawuzuraga ibyondo bishire abakozi ba Ewasa basanze amazi ya Pfunda adakunze guhura n'ikibazo cy'ibyondo mu bihe by'imvura akaba ari nayo mpamvu ariyo mazi azajya koreshwa twebwe igihe kizuba nako dukunze guhura n'ikibazo cy'imvura cyo kubura amazi mu mujyi wa Gisenyi ahubwo igihe cy'imvura habaho ikintu cyitwa erosion no kuvuga ni ibintu by'isuri igihe imvura yaguye ari nyinshi umwanda ibitaka byose birunda mu mugezi bigatugera mu ruganda rukananirwa gutunganya amazi ubwo icyo gihe tuhagarikira umujyi ukabura amazi solution twafashe twahisemo undi mugezi witwa Mfunda aho tuhagaze uwo mugezi ukaba udafite ikintu kitwa turbidite no kuvuga ntago ufite uburemere ntago ufite imyanda myinshi cyane nk'umugezi wa Sebeya igihe tuzaba turangije gufata uriya mugezi ikibazo cy'amazi kizaba gikemutse mu bihe by'imvura ubwo ruganda rufite ibigega bibiri bifite ubushobozi byose hamwe bwa metero cube 400 ndetse akaba ari narwo ruha amazi imirenge ine yo muri ako karere ariyo Gisenyi Rugerero Rubavu na Nyamyumba
Nubwo rwose ewasa igenda ishyira imbaraga mu kongera ibikorwa bitanga amazi meza ku baturage mu mijyi no mu byaro, hari hamwe na hamwe usanga ihura n'inzitizi zitandukanye nk'inyubako z'imihanda mu bice bitandukanye by'igihugu, aho abaturage bahura n'ibibazo by'ibura ry'amazi bitewe n'abakora ibyo bikorwa remezo bindi bagatema amatiyo amwe n'amwe yagezaga amazi ku baturage. Inama twasaba n'icyo twasaba abafatanyabikorwa ari abashinzwe ibyo bikorwa remezo nk'abakora imihanda ndetse nabo bakimiyobora itumanaho, nuko ubuyobozi bushinzwe gufasha mu igenamigambi bwadufasha tukajya duhura mu nama mbere y'uko ibyo bikorwa remezo bitangira, tukabigiramo uruhare tukaganira aho twanyuze ibikorwa nabo bakabona aho banyuze ibikorwa, kandi bakajya banatumenyesha gahunda mbere y'uko batangira ibikorwa, bityo twakwirinda kwangiza ibikorwa remezo byakozwe. Ni mu rwego rwo kugeza u Rwanda ku kinyagihumbi byihuse, Minisiteri y'ibikorwa remezo Minefra, ubuyobozi bukuru bwa Ewasa n'abandi bafatanyabikorwa nk'ikigo cya Leta y'Ubuyapani gishinzwe iterambere JICA bateguye umwiherero w'iminsi ibiri aho i Rubavu kugira ngo bungurane ibitekerezo mu gushyiraho ingamba zatuma amazi agera kuri benshi mu gihugu cy'u Rwanda. Iri treaty ni process ya EDPRS gutegura EDPRS izatangira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere z'umwaka utaha 2013. Ubu twari tugeze kuri level yo gukora review ya strategic plan zacu. Twari dufite strategic plan ya amazi, policy ya amazi, water supply hamwe na sanitation yagomba kuzanya ku mwaka w'2015. Ubu icyo dukora ni ukurevisinga, tukarevisinga na targets nk'uko mubizi igihugu cyacu cyiyemeje kuba middle income country, aho abaturage per capita income izaba igeze ku izaba irenze 1,200,000 per capita income y'umunyarwanda. Ibyo bivuze yuko tugomba gushyiramo ingufu kugira ngo na utilities nazo tuzamure ubushobozi bwazo, harimo no kwa abanyarwanda amazi. Ubu rero icyo turimo ni gusubira mu ntego twari twihaye, tukareba niba zijyanye na targets nshya dufite. Mu by'ukuri hari ibyo twari twagezeho byiza muri EDPRS 1, ariko tugira ngo twongeze ingufu kugira ngo EDPRS tuzanye muri 2019.